imiryango yarakwitakanye, ariko reka nkubwire kuko umwami Imana izagutabara, nicyo gituma utazamwara. Nta kumwara kuriho ku buzima bwawe, nta kumwara kuzakugaragaraho n'umunsi umwe. Kandi wizeye Imana, kandi wubaha Imana, kandi ukunda Imana. Yesu wacu nashimwe cyane. Ndabashuhuje mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, abadukurikiranye kuri Holy TV Rwanda, Imana ibaho umugisha. Tunejejwe n'Imana rero uyu munsi ni wa munsi wo kwa gatatu, wa munsi w'ibyifuzo, wa munsi wo kuririra Imana, wa munsi wo gutakira Imana, wa munsi cya kindi cyose cyananiranye Imana yiteguye kugikora. Shuti mwene data, humura, Imana irakuzi, Imana iragukunda, Imana irakwemera. Wabayeho ku bw'umugambi w'Imana, ntabwo Imana yakureka, nta nubwo yakwibagirwa. Imana yacu tugire neza. Reka dutangire ku ijambo ry'Imana riri muri Yesaya igice 57:7. Haravuga ngo kuko umwami Imana izantabara, ngo nicyo gituma ntamwara. Kuko umwami Imana izantabara, nicyo gituma utazamwara. Kuko umwami Imana ari we uzagutabara. Reka nkubwire, Bibiliya iranyubaka, Bibiliya iranezeza, ijambo ry'Imana riranyubaka cyane, rikansubiza mu imbaraga. Yesu ashimwe cyane. Niba ijambo ari ngo kuko umwami Imana ari uzantabara, ngo nicyo gituma ntazamwara, ngo ndetse nzagira mu maso hakomeye, ngo nkaho urutare. Haleluya, haleluya. Ntabwo ari so wanyu uzagutabara, ntabwo ari nyoko wanyu uzagutabara, nta nubwo ari wo muvukana uzagutabara. Nshuti yanjye, hari igihe ujya ugera mu kibazo, ikibazo cya kibazo, uwo muvukana akakuvaho, iso wakubyaye akakuvaho, nyoko wakubyaye akakuvaho, inshuti yawe ikakuvaho, umugabo rimwe na rimwe akakuvaho, umugore nawe akakuvaho. Kwihanganira cya kibazo bikamunanira. Yesu ashimwe cyane. Ariko kuko umwami Imana izantabara, kuko ari Imana izagutabara, ntabwo bavuze abavandimwe, ahubwo ijambo ratubwira ngo kuko umwami Imana ari izantabara, ngo nicyo gituma ntamwara, nicyo gituma nzagira mu maso hakomeye nkaho urutare. Yesu ashimwe cyane. Nshuti zanjye, nshuti y'umusaraba, mwene data, urarushye, uruhijwe n'intambara, uruhijwe n'ibibazo bitandukanye, uruhijwe n'urubyaro, uruhijwe n'urushako, uruhijwe n'akazi, uruhijwe n'ubukene, uruhijwe n'agahinda. Abantu bakuvuyeho, imiryango yarakwitakanye, ariko reka nkubwire kuko umwami Imana izagutabara, nicyo gituma utazamwara. Nta kumwara kuriho ku buzima bwawe, nta kumwara kuzakugaragaraho n'umunsi umwe. Kandi wizeye Imana, kandi wubaha Imana, kandi ukunda Imana. Yesu wacu nashimwe cyane. Haleluya, haleluya, haleluya. Imana y'amahoro itugirire neza. Uyu munsi w'umunsi w'ibyishimo ku buzima bwawe, uyu munsi w'umunsi uhindura amateka ku buzima bwawe, uyu munsi w'umunsi ugukiza indwara yananiranye ku buzima bwawe, uyu munsi w'umunsi unezeza umutima wawe ku buzima bwawe. Ni ukuri reka nkubwire, haracyari ibyiringiro. Ngo nubwo igiti cyatemwa, ngo kijya cyongera kigashibuka, ngo ndetse kikera imbuto nk'izambere. Haleluya. Imana yiteguye kukugira neza, Imana yiteguye kukurengera, Imana yiteguye kukurwanirira. Nubwo umaze imyaka 10 cyangwa 15 warabuze urubyaro, mbonye abantu babona urubyaro imyaka 20 ishize. Reka nkubwire, mbonye abantu babona urubyaro na Sara yabonye urubyaro imyaka 90. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Witinya, wigira ubwoba, iyo wizeye niyo kwiringira.
kugirwa iyo wizeye n'Imana iyo wizeye ifite imbaraga iyo wizeye irashoboye iyo wizeye ntiyakurekura iyo wizeye ntabwo izagutererana oh haleluya haleluya n'Imana yiteguye kukugirira neza nshuti yanjye ah hari indi bivuga ngo amfitiye byinshi mu kiganza ciwe harimo ibyiza gusa binezeza umuti yesu amfitiye amfitiye byinshi mu kiganza ciwe harimo ibyiza gusa binezeza umuti mu ntambara zose amfitiye byinshi mu kiganza ciwe harimo ibyiza gusa binezeza umuti muri ubwo burwayi amfitiye byinshi mu kiganza ciwe harimo ibyiza gusa binezeza umuti muri ayo madeni amfitiye byinshi mu kiganza ciwe harimo ibyiza gusa binezeza umuti muri urwo rushako amfitiye byinshi umwami wanjye mu kiganza ciwe harimo harimo ibyiza gusa binezeza umuti mu bushomeri agufitiye byinshi mu kiganza ciwe harimo ibyiza gusa binezeza umuti muri izo ntambara agufitiye byinshi mu kiganza ciwe harimo ibyiza gusa binezeza umuti kugisasiro agufitiye byinshi mu kiganza ciwe harimo ibyiza gusa binezeza umuti muri ubwo bukode agufitiye byinshi mu kiganza ciwe harimo ibyiza gusa binezeza umuti muri ubwo burwayi agufitiye byinshi mu kiganza ciwe harimo ibyiza gusa
Vinese sumuti mukagambane agufitiye dinshi mukiganza chiwe iharimo hibyiza gusa Vinese sumuti humura witinya agufitiye byinshi mukiganza chiwe harimo harimo hibyiza gusa Vinese sumuti mu rubyaro rwawe agufitiye byinshi mu kiganza ciwe iharimo hibyiza gusa Vinese sumuti muri fiyansaye agufitiye byinshi mu kiganza ciwe harimo hibyiza gusa Vinese sumuti kubura amahoro agufitiye byinshi umwami wacu mu kiganza ciwe harimo harimo hibyiza gusa Vinese sumuti amfitiye amfitiye byinshi byinshi cyane mu kiganza ciwe harimo harimo hibyiza gusa Vinese sumuti harimo harimo hibyiza gusa Vinese sumuti harimo harimo hibyiza gusa Vinese z'umutima. Halleluya, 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 halleluya. Yes, agufitiye byinshi, yes, agufitiye byinshi. Aho waba ugeze hose ntaho wagera Imana itagukura, ntaho wagera Imana itagusanga, ntaho wagera Imana itagutabara, ntaho wagera Imana itakurengera, ntaho wagera Imana itakwitamurura. Helebonewa eledayi nase evonekuwa hafite byinshi mu kiganza ciwe, hafite byinshi ku burwayi bwawe, hafite byinshi mu kubura urubyaro, hafite byinshi mu bushomeri, hafite byinshi mu rubyaro rwawe, hafite byinshi mu rushako rwawe, hafite byinshi, hafite byinshi ku gisasiro uriho umazeho imyaka, hafite byinshi ku murimo yaguhamagayemo, hafite byinshi ku kagambane kaba umunsi ku wundi ku buzima bwawe, hafite byinshi ku cyagiro satani yaguteye ariko Uwiteka yiteguye kukiguhanaguraho, hafite byinshi lewaya sinibolebaya, hafite byinshi kandi n'ibyawe, n'ibyawe nanjye, hayiwe turi abana b'Imana, turi abaragwa, turi bene gitarere taniolebo, turanezerewe kuko tureze nebonewaya kuko tutanawaye
hadufitiye byinshi ukabyara yogareka agufitiye byinshi zene wazelebo terinambwe mwe gusa musange yiteguye kukurengera yiteguye kukurwanirira yiteguye kubana nawe yiteguye kugushyigikira yiteguye kuguhoza amarira yiteguye kuguha umunezero yiteguye kukuzenerebo hawire saya tayini waya hereze kotana wabere bana sitakira jazire more hari imbaraga imana zine sirebo yiteguye kubana nawe yiteguye kugendana nawe yiteguye guhagarana nawe yiteguye kukwera ku munsi kuwundi yiteguye kukurwanirira umaze igihurira umaze igihutaka umaze igihe uzi ibyiringiro umaze igihe ubona nta nzira umaze igihe ubona inzira zose zifunze ariko uwiteka agufitiye byinshi mutangarije itangazo rivuye mu ijuru yuko uwiteka agufitiye byinshi yuko uwiteka yiteguye kuguhoza amarira yuko uwiteka yiteguye kugutabara yuko uwiteka yiteguye kuguhagurutsa kuri ubwo buriri uwiteka yiteguye kuba ku rugo rwa karukomeza uwiteka yiteguye gukukiza indwara yananiranye hayiwe yesu mwene dawidi mwana w'intama w'imana ndaguhamagaye papa ndagutakamba imana ishobora byose tumenye neza yuko ntawakwiringira igeze akorwa n'isoni mu izina rya yesu rengera ubwoko bwawe tabara abarushe n'abaremerewe tabara ababuze ibitotsi imana tabara ababuze icyerekezo tabara ubwoko bwawe ukunda kandi wishimira mu izina rya yesu hayizene otani wa yasire dahayi ayiwe yesu mwene dawidi ayiwe mani ishobora byose mana nciye bugufi nk'umujakazi wawe nciye bugufi ndirira buri mwe wese unkurikiranye kuri holy tv nciye bugufi ndirira buri mwe wese unkurikiranye ku isi hose muri rusange gira icyo urema gira icyo ukora uyu ni umunsi wa gatatu w'ibyifuzo mana mfukamyango ibyifuzo by'abantu bose ku isi yose ababara kubiyereke ababara kubatabare ababara kubanezeze hari icyo wakora muri iyi minsi ikomeye turimo hari icyo wakora muri iyi minsi ruhije turimo hari icyo wakora muri iyi minsi y'akahebwe turimo hari ize niwara bonesikaya hareze netango ere bonesire eza taniwara sire bonesayi avonetaki eje zire more yesu mwana w'intama w'imana hega nanjye narakubonye undengera hega nanjye narakubonye undwanirira uri imana idasaza ngo yitwaze akabando uri imana itiyamamaza ngo manda yawe irangire uko wari uri kera n'uyu munsi ni kuri uko waze kera n'uyu munsi ntabwo wahindutse uko wazuraga baraza n'uyu munsi hari ibyacu wazura yesu mwene dawidi rengera abantu bawe mana genda genda mu bitaro papa genda genda ku ndwara zose genda genda ku ndwara zananiwe abana b'abantu wowe ni imana ugira icyo ukora dore mpamagarwa na benshi batandukanye ariko ndagupfukamiye ngo ugire icyo urema ndagupfukamiye ngo witamurure ndagupfukamiye ngo wiheje icyubahiro hari abantu barimo basohorwa mu mazu mana gira icyo ubakorera kubera ko ari wowe mana yabo hari abantu bashonje mana imfubyi n'abapfakazi hari icyo wabakorera kubera ko ari wowe mana yabo hari abantu baryama mu mazu yabo meza biyubakiye ariko bakayaburiramo amahoro ntibasinzire wowe mana itanga amahoro atagurwa amafaranga we ni wowe mpamagaye kugira ngo buri wese umugenderere
amahore umuha amahore yo mu mutima mana umuha amahore yo kurara shikagurika amahoro yakurara yishimagura nkaho haryamye hari ibiri kumurya kandi nukuri mana ndimo ndabibona dore baryama heza data ndimesha amashuka meshe ariko ibitotsi birabuze birabuze hari icyo wakora birabuze mana birabuze imitima irari basimbuka nkiyenda kuvamo amaso yabo arareba akabona ibiteye ubwoba gusa yeye barose barota inzoba n'imisaraba gusa ahize ni warabone tangi ejezire more hari icyo wakora mana ugatanga amahoro ku bwoko waremye hari icyo wakora mana ukitamurura nyakubahwa imana ndakwinginze yesu mwene dawidi dore ubwoko bwawe waremye satani yabuteye umwanda icyangiro kibanzaho dore uyu nguyu ahorana icyangiro kidashira dore wavuganye nawe rimwe ntavugana nawe kabiri dore umwanda umuriho mwami imana kagambane ni kenshi abagiriye neza ntibamenye ineza yabagiriye uyu nawe wamukuraho icyangiro nyakubahwa imana yeze tangomene warasiko terebo uyu nawe mana ezirebo uri munyereka zanderesire nacyo abuze arafite amafaranga arafite amazu meza arafite amamodoka meza ariko anezerwa ku manywa ijoro iyo rigeze yumva atataha no mu rugo rwe ni wowe kumuha amahoro nta wundi wamuha amahoro uretse wowe nta wundi wamurengera uretse wowe leta na vole bonesire eleze kota na wayasikaya leze taki vole sire drayi ezandere vonesikaya meni anse yesu mwene dawidi ayize takivorebo ntabwo ndi umuhanga mu byawe mana aya maraso yawe mbona data leze takijezi amina amaraso yawe niyakiza amaraso yawe niyakuraho abadayimoni amaraso yawe n'umuriro aratwika amaraso yawe n'umuriro aratwika amaraso yawe yageze ibidasobanutse birasobanuka amaraso yawe yageze ibitagenda biragenda amaraso yawe yageze mu kazi bihagarara neza amaraso yawe yageze indwara zirahunga amaraso yawe yageze abadayimoni ntabwo wongera kuhaba haze telebone si elebone kuwa yesu mwene dawidi ndimo ndakumva papa lete ne waya ndimo ndakumva mwana w'intama w'imana ndimo ndakumva byiringiro byanjye ereze ne waya sire drayini waya sikaya urakoze mana urakoze yego papa ndakumva cyane lete ne volebo osekereshezi asi ni volabone sire ndakumva papa wanjye yego data wa twese yego mwami wanjye nyiringabo ndabikora rwose nk'uko ubimbwiye yego mwami yesu ndabibona yego mana yanjye mana ikomeye aya si elebo aze ne tango elesire eze tokide vaya sire drayi aze ne volebo ne sikaya totele bone sire mene ase ala seketele bone sikaya leze kote ne waya sire grere eze teke yesu mene ze nivo ati ne vaya si elebo ati ze kota na waya sire ati nuwiteke imana isumba byose ati ndese kote ne waya ati dore ndimo ndakiza mu nda yemwe aze kota na waya sire drayi ati dore ndimo ndakamura inyama zangiritse eze ne kota na waya ati dore ndimo ndasohora uburwayi eze kota na waya sire ati kandi ze ne volebo aze kota na waya sikaya ati ndimana ikijije yewe eze ne kota na waya sire ati nuwiteka imana ati ndese kota na waya ati ndimana yumva gusenga elete kolebo ne sire drayi ati nuwiteka amatege y'amatwi eleze kota
esikaya ati ndi imana eze ni waya ibabereye maso ele kotene waya sire drayi eze kotani waya sire ati dore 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 ati ndakamuye yemwe ati ndi imana igendage imana itambagiye yemwe mu bitaro ati ndi imana itambagiye resine waya ati dore ndakoze ati kandi ndakoze ati kandi ndakoze ati kandi ndakoze ati nesi erebo ati nesi regrere ati ndahaciye kuko ndi uwiteka eleze kotana waya esi ni vole mbone sikaya ati ndi imana ndi imana ati nese kotana wa ati ndi imana yumva ati mbabereye maso ati kandi ndabarwaniriye ati kandi ndabarengeye ati kandi resi ni waya sire ati zene kotaya ati nubwo muri mu bihe bikomeye ariko ntabwo ijisho ryanjye rirahumbya kuri mwe ati ntabwo ijisho ryanjye rihumbije ati riri maso riri maso ati kandi riri maso rizahora riri maso ati ni imana irengeye umurimo wanjye ati ni imana ihagararanye n'abahagararanye nanjye ati ni imana itazabakoza isoni ati ni imana ibanye namwe kandi igendanye namwe ni imana ibarengeye kandi barwaniriye ati resi erebo mwakira imbaraga lansene waya sire mwakira imbaraga eze ni kotaya imbaraga elasi erebo imbaraga lansene waya ubwenge tangone sire ubwenge kuko nesi kotara baya sire ati ni imana ati kandi niho ndakora ati ndabakunda ati kandi ni mu ruhande rwanyu habanyiringiye ati nimukomere mushikame mumere nk'umusozi wa Siyoni utabashika kunyeganyega amahoro yanjye nabane namwe shalom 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 urakoze mana ndagushimye uwera wa Isiraheli ntago ngabanyije nta nubwo nongereye hayidatanyira ingabo uherekeza ibyawe mu izina rya Yesu amen.